kuri uyu wa gatanu nibwo mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kacyiru mu gishanga kizwi nka Rwazakuma nibwo hamenyekanye amakuru uyu mugabo mu kigero cy'imyaka 45 wagaragaye mu gishanga kizwi nka Rwazakuma yamaze gutakaza ubuzima aho bamwe mu baturage rwasanze muri iki gishanga batangarije BTN TV ko uyu mugabo yishwe n'amazi bamwe mu baturage rwaganiriye batangarije BTN TV ko uyu mugabo bari bamuzi ndetse ko batabashe kumenya uburyo yabageze muri iki gishanga ago muzi rwose bavuga bari yishwe n'amazi none se kureba nubundi bamuzahuye mu mazi ariho bamutaruye mu mazi burangiye nafata kare amazi amwishe sinkora wende aba yahuye n'isuri gutyo ihururo ikamuhururana ikamurusha imbaraga akaba ari imwice yuko ntago umuntu oya ntago muzi imyenda iranditse hariye ariko mu byukuri se ubimvura ubwo wabura umuntu muzima imvura ikamana ukureba uri gufure hano ngaha ntuge kuyuka ikigaragara cyo ni isuri y'amazi muhururanye mugeza hano ikigaragara cyo ntabwo yari ari gufura ni umugabo kabisa yari nko mu kigero cy'imyaka nka 45 ra mugabo naje nje kunywa amazi hano mageze sanga bagaramye hariya mu mazi yubitse inda mu mazi none ubwo nahise mpamagara polisi polisi biraje ntabwo twasanze mu mazi nuko byagenze noneho fashize nk'isaha wenda ebyiri ahantu de ukuntu wenda nuko wenda utageze ngo urebe neza ikigaragara cyo ni nk'inkoni zankurije kubera hano mu mutwe arimo kibandana naho gutya baramukomerekeje agaragara ko ashobora kuba ari nk'iserere yamwishe ariko nino mvura iguye mu masaha ya saa sita bari kuvuga ko ariyo ishobora kuba imutwaye menye mu kanya akavura gahise akira nyine turabyakira neza ko yapfuye ari ubwo ari bugaruke yapfuye nyine nuko ano mazi bareba uburyo rwose nk'umuntu nkuriya nubwo amazi aba mwishe ni mu mutwe wiwe biba byabiteye nibavuga ko ari umuntu waguyemo yishwe n'amazi ariko njyewe ntabwo nabashije kugerayo ngo ndebe uwo ari ashize nk'isaha barakeka ko ari amazi bitewe n'amazi uburyo yamwuzuye n'uburyo nta mwenda yambaye mbonye ntamuzi ariko akazi akora dusanzwe tukazi ariko amazina ye ntituyazi asanzwe akora akazi k'ubukarani korera hari abeta muri aparwa hariya mu gakinjiro isura ntiri kugaragara neza ariko bitewe no gushishoza gake gakeya urabona ko ari umuntu usanzwe ukora hariya mu gakinjiro ubu byagenze rero twebwe tuhageze imvura yahise umuntu tumusanze kuriya amakuru yandi twamenye umurongo wa telefone rwaganiriye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kacyiru yatangarije BTN TV ko iki kibazo bakimenye kandi banagikurikiranye aho umurambo bawujyanye kuruhukira mu bitaro bya Kacyiru aho bategereje kureba ko wabona ba nyirawo murakoze uriya murambo wagaragaye mu kagari ka Kibaza umudugudu w'umutako ahagana mu masaha sita za kumanywa twabimenye mu masaha sita n'iminota nka 13 duhamagawe n'umuturage hanyuma tugerayo duhamagara abashinzwe gutwara umurambo baraza bamutwara ku bitaro bya Kacyiru kugira ngo harebwe icyaba cyamwishe yakoze ntabwo muri rusange muri kiriya gishanga nta nzira irimo kuko wakibonye ni igishanga kiri ku muhanda munini wa kaburimbo ku muhanda nyabagendwa abantu bagerageza bagakoresha umuhanda ariko by'umwihariko kiriya gishanga kiri no mu bishanga biri muri gahunda y'umujyi wa Kigali ugiye gutunganya kugira ngo wanabibonye ko nk'inganda zihegereye ziriho zimuka bivuga ko ari bwo buryo burambye bwo kuba niho haba hari sekirite totari ariko muri rusange mu gihe bitarakorwa abantu ntibakoresha umuhanda kuko umuhanda mugari nyabagendwa nta mpamvu yo kujya kunyura mu nzira nka ziriya zizi ni mu rugendo rutakoroheye kugera aho uyu mugabo yaguye muri uru ruzi aho ubona ko rwasimbutse imigende igera kuri 5 yose kugira ngo tubashe kuba twageze aho uyu murambo uri mu bigaragara ubona ko uyu murambo waba wishwe cyangwa ukaba waguye mu mazi mu gahanga k'uyu mugabo ubona ko harimo igikomere
gakunda kwitwa nk'icyo muradarwa hakunda kugaragara abamarine menshi ndetse n'abakarani bakora mu gasozi bakaba bakunda kuba barara muri iki gishanga ibyo bano bagenzi babo bagarutseho banabinenga bavuga ko aba bakarani bazajya bashakaho kuba abamarine bakaba bazajya bakumirwa n'ubuyobozi kugira ngo hano hatazajya hakomeza kugaragara imirambo muri iki gishanga. Jedi Imana Ishimwe Pierre, BTN TV Rwanda, kuruzi rwa Rwanze kuma. Ni ku nshuro ya gatanu inama ya Panafrika ihuriye mu rubyiruko rurenga 80 baturutse mu bihugu bitandukanye byo ku mugabane wa Afurika yaberaga mu Rwanda, aho harebwaga uburyo umugabane wa Afurika watera imbere binyuze mu gukoresha ubumenyi n'ubushobozi bugaragara kuri uyu mugabane wa Afurika, ku buryo abawutuye bacika ku muco wo gusabiriza abazungu nk'uko uru rubyiruko rwabigarutseho. Alright, so we know that Africa is the youngest country in terms. Tuzi ko Afurika ari umugabane utuwe n'abantu benshi bakiri bato. Rero kugira ngo twubake ejo hazaza heza, ahantu twese tuzaba twishimiye nk'Abanyafurika, tugomba kwita cyane ku rubyiruko, bakigishwa indangagaciro, kwiyubaha n'ikinyabupfura, bikadufasha kugira umugabane wuzuye kandi wihagije. Birumvikana hariho ibibazo, ariko buri gihe ibibazo biba bifite ibisubizo. Mu rubyiruko rero dukomeza kwiga no gushakira hamwe ibyo bisubizo dushingiye no ku bumenyi bwacu kandi turabufite. Birashoboka ko tutabigeraho uyu munsi cyangwa ejo, ariko umunsi umwe tuzabigeraho. Abayobozi dufite uyu munsi sibo tuzaba dufite ejo. Rero dukeneye kumenya gutoza urubyiruko rukazamenya kuyobora ejo, kuko nibo bazaba bayobora ejo, kandi dukeneye abayobozi bashobora kuduteza imbere. Afurika ifite umubare munini w'urubyiruko kandi n'abantu bafite ubumenyi buhagije. Rero mu kuba kutoza kuba abayobozi b'ejo, tuzaba twiteganyije kuzagira umugabane umeze neza kandi uteye imbere. Kahire Andrew, umwe mu batangije uyu muryango, akaba ari komiseri muri uyu muryango wa Panafrika, asaba urubyiruko kutihutira kujya Burayi, ahubwo rwagakwiye guteza imbere umugabane wa Afurika kugira ngo ibyifuzo byabo bibe byagerwaho. Urubyiruko rwa Afurika rukwiye kugira uruhare mu iterambere rya Afurika, kuko cya mbere Afurika ni yacu, ni yacu nk'Abanyafurika. Ariko ikintu cya mbere cy'urubyiruko rwakora no guhindura imyumvire. Guhindura imyumvire yuko ukumva abana bakiri batoya bashaka kujya kuba muri Amerika, bashaka kujya kuri Burayi, bashaka ngo Afurika ngo ntabwo ari nziza. Afurika ni nziza. Imyumvire urubyiruko rukwiye kubihindura. Afurika irakize. Afurika ifite ikirere cyiza. Afurika ifite ubutunzi bwinshi. Rero urubyiruko rukwiye kubimenya. Kandi rukamenya ko hari iwabo muri Afurika. Bakareka kujya wenda kujya gushakira amakiriro cyangwa no gukora imirimo ahandi no guteza imbere ahandi, ahubwo bagateza imbere iwabo. Shyaka Mike Nyarwaya, umukomiseri muri uyu muryango ishami ry'u Rwanda, asaba urubyiruko kujya rurebera ku bayobozi bakora neza rukaba rwabigiraho, ariko abayobozi bakora nabi bakaba babamagana. Urubyiruko tugomba kwigira ikintu cyiza ku bayobozi beza, kandi tukagira icyo twigira ku bayobozi bacu babi, kandi kuko nabo barahari. Ibyo byose ariko tukabikora dushaka kugira icyo twahindura kuri buri migirire. Iyo ufite ubuyobozi bubi nk'urubyiruko, ntimuba mugomba kwifatanya nabo. Dukeneye kwihuza n'abantu bafite ingengabitekerezo nziza kandi ihamye, abantu bunze ubumwe, kandi bakaba ari abantu batekereza ko uyu mugabane ari uwanjye, ukaba uwe, ukaba uwacu. Panafrika Movement ni umuryango uharanira kwishyira ukizana ku mugabane wa Afurika, Abanyafurika muri rusange bakamenya ko batagomba kubaho kubera gusabiriza abazungu. Iyi nama akaba ari nabyo yagarukagaho muri rusange, ngo ariko nanone uretse uru rubyiruko, Umunyafurika muri rusange yumva ko yagakwiye gukorera umugabane we, cyane ko umugabane wa Afurika ugaragara nk'umugabane uruta iyindi. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV. Umuryango wa Kigene ya Atanasia uratabaza nyuma yaho basinyishijwe ku ngufu n'uwitwa Benimana Johnny ngo akaza kubiba icyangombwa cy'ubutaka. Gusa abo muri uyu muryango bagahaguruka bagatekerereza ikigo cy'igihugu gishinzwe ibijyanye n'ubutaka ikibazo baje guhura nacyo, bakumva kirumvikana, bityo iki kigo cy'ubutaka kikabaha ikindi cyangombwa gishyashya kibemerera ko ubutaka ari ubwabo. Ariko kuva icyo gihe uyu mugabo witwa Benimana Johnny akaba ngo yaritambamiye ubutaka inshuro zigera muri ebyiri, ngo uyu muryango ukajya kubutambamura nabo inshuro ebyiri, ngo ariko aho yongeye kubutambamira inshuro ya gatatu bakabona ko hari ikindi kintu kibyihishe inyuma nk'uko babitangaza. Ariko mu kuzaza muzehe yari afunzwe,
yari amaze iminsi afunzwe ubwo ntiyongera kuza aza kubareba ngo azanye azana inzoga zipfunduye inzoga enye abyo uwo bari bazanye ngo nagenda azana izo nzoga ngo asure muzehe akimara kuzana ngo asure muzehe aravuga ati narinje kugira ngo mbasure umuntu uze duturane umukecuru n'umusaza barangije aravuga ati twebwe rero ntabwo ibyo bintu twabikora abana badahari abandi bati nta kibazo ibyo bintu twebwe tuzabikora abana bacu bahari mwebwe mufite icyangombwa umukecuru aravuga ati ngewe icyangombwa turagifite ariko bamaze kunywa izo nzoga aribwo barangije icyangombwa baragifata bamaze kugifata baragenda baripimira ubutaka baragitwaye bamaze kwipimira impapuro baguriye izo ngizo babasinyisha ku ngufu aravuga ngo nadasinya ari kumwe n'uwitwa John Mayi ngo nadasinya baramufunga ubutaka rero twagurishijeho nyuma twagurishije nk'abantu na mbereho twari twagiye tubagurisha n'abana bafitemo ibibanza byabo natwe dufitemo imigabane yacu ubwo umugabo araza rero atambamira nyiri ubwo butaka amaze kubutambamira noneho ubwo abo inshuro ya gatatu noneho ejo bundi nibwo navuyeyo ndangije ndavuga nti none kuki adutambamira ibyangombwa njya ku karere njya kugira nayo ngiye kuzana icyangombwa cyo kugira ngo twubake igipapuro baragitambamuye barambwira ngo igipapuro ngo barongeye ngo bongeye ngo harimo kantuza ngo karitije ngo ngenda ku butaka bakagukuriremo ndagenda ngeze ku butaka barambwira ngo uwitwa John Imana ibyo ni John Ben Imana arongeye yagitambamiye ndababwira ntajya kugitambamira mwabitumenyesheje ajya kugitambamira byagenze gute ngo yakure ngo yareze ngo yiba ni mu bunzi ngo riba riki icyo kirago se nyuma wejo bune mu kwa 12 arongeye agarutse areze gute mu kwa mbere gute ko noneho twe nibikorwa byacu birimo gupfa imisoro twayitanze bikorwa remezo umwavo kugiye kutwubakira twa turangije bari bagiye kuduha igipapuro cyo gukora tugakora n'abandi za mitasiyo cyo cyangwa ngo bagitambamiye gute numva ndababaye ndavana ibi bintu ntabwo ari aha bizagarukira ubwo rero tukaba turi mu kurengana urabona kuko ibikorwa byacu birimo gupfa amatafari twabumbye arapfa twatanze imisoro twatanze ibikorwa remezo twatanze abamitasiyo nyine nabo batumereye nabi ubu ni ukuvuga ngo barampamagara n'ubu ushobora kwicara n'ukumva barahamagaye bati kuki mwa tugurisha ibintu birimo icyangombwa cyanditse ko ejo bundi bagitambamuye nkabibereka muntu hose muragira ngo bigende gute yuko twe turi kurengana cyane ubutaka bwacu nta kintu dushobora kubukoreramo bahora babutandamira buri munsi duhora dutandamura babutandamira dutandamura uyu muryango ukomeza wifuza ko warenganurwa cyane ko bari kwitwa abeskuru nabo bari baragurishije bimwe mu bibanza bababwira ko ngo babagurishije ubutaka bufite ibibazo kugeza ubu ngubu gukora ihererekanya butaka bizwi nka mitasiyo ngo bitari kwemera kuko ubu butaka butambamye ndetse n'abana bari bafite umugabane kuri ubu butaka kugeza ubu ngubu nta kintu na kimwe bashobora kuba bakoreramo ngo nk'ibikorwa bari baratangiye gukoreramo ngo ubu ngubu bikaba biri kwangirika umva icyifuzo cyabo turasaba kuko twebwe perezida wa Repubulika aturenganura iki kibazo cyacu akakinjiramo kuko nta wundi waturenganura atari twebwe kuko ubu turahohoterwa kandi turimo wagira ngo ntituri abanyarwanda mu gihugu akoraho haba ari akarere ntacyo bari kudufasha mbarananiwe icyo ngewe nsaba ndasaba perezida Repubulika aturenganure ariwe uhaguruka akureba ibintu aturengane uko turi kurengana Benimana John ari wishyirwa mu majwi kari ukomeje gutambamira ubutaka bw'uyu muryango mu magambo make avuga ko impamvu abutambamira ngo hari ibibazo bitarakemuka. Tucyumva ikibazo ku mpande zombi twifuje kumenya icyo ikigo cy'igihugu gishinzwe ubutaka kivuga kuri iki kibazo gusa ntibyadukundira ariko igihe bazagira icyo batangaza iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha bitewe n'uko uyu muryango nta kintu na kimwe ushobora gukorera kuri uyu butaka bavuga ko bugarijwe n'ikibazo cy'ubukene ndetse kandi nabo bagurishije kuri ubu butaka nabo bakavuga ko bakomeje kugenda babita beskoro ariho bahera basaba ikigo cy'igihugu gishinzwe ibijyanye n'ubutaka kuba bakwinjira muri iki kibazo uyu muryango waje guhura nacyo ndetse ngo bakanagenzura neza izi mpapuro za Benimana John ngagenda yerekana ngo ko hari ubutaka afiteho hano nta n'umwe wemera ko yigeze asinya kuri izi mpapuro ariho bahera batabaza njye ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.